Asanzwe buri wese yifuza mu by'ukuri gutsinda ngira ngo rero birangiye dutsinze twatangiye match nziza game plan yacu yari nziza twari tuzi apeko hari abashinzwe bora birumvikana mu cyane cyane mu bwugarizi ariko n'abatuzi nanone n'imbaraga zaho ziri hagati ku mpande se ngira ngo rero twakoze analize nziza kuri Bradvese ngira ngo rero byadufashije gutsinda match uyu munsi ntabwo najya muri detaye za buri kantu ariko muri rusange performance yari nziza abashinzwe bitwaye neza ndetse twishimiye n'umusaruro tubonye nyuma y'iminota 90. Coach Migi utaherukaga mu kibuga yaje ndetse akoze performance nziza umuntu wese yavuga ko ari performance ya Migi dusanzwe tuzi kuba atahirukaga mu kibuga ukamuzana kuri match nk'iyiri kurusho wamushakagamo iki n'iki yagwaye? Ni experience birumvikana ko tuba dukeneye rimwe na rimwe amamashi manini yakinwa n'abakinnyi beza dufite abakinnyi beza ba Hesbon ba Pasi ariko ngira ngo bagerageje kureba ukuntu APR ikina Migi birumvikana nk'umuntu wayibereye kapiteni igihe kirekire ngira ngo yari afite fresher physique ariko wenda navuga ko wenda atanaje nka first option kubera ko option ya mbere yari Hesbon ariko ntabwo yari ameze neza yagize grip ikomeye kuko twari twabiteguye n'ubundi twari tubizi ko arwaye twari twavuze ko niba atameze neza nta mpamvu yo guforsa ngira ngo rero Migi icyo kimwe n'abandi nabashimira ngira ngo bakoze akazi kabo neza ni inshingano zabo gukina neza no kwitwara neza kandi ngira ngo ibyo twarasabye byose babikoze neza muri aya felicita cyane ngira ngo twatangiye nabi shampiyona mwese murabizi so ngira ngo second half ya shampiyona niyo twagerageje byibuze gusa nk'aho dukangutse duhagurutse ngira ngo umusaruro dufite uyu munsi ufite aho uva byinshi twakosoye hari izindi mbaraga twongeyemo ngira ngo rero gutsinda APR yego bishobora kumotiva abakinnyi kuko ngira ngo urabizi ko harimo abakinnyi benshi muri polisi baciye muri APR ikina none buryo umukinnyi wese yifuza gukina no gutsinda match nini ngira ngo rero na match ubwayo yabamotivye adversaire ubwayo yabahaye motivation kuko umuntu wese yifuza gutsinda ekipe ikomeye so ngira ngo nibyo byabapushinze cyane kandi nta message idasanzwe twatanze gusa nuko twavuze ko igihe kibaye kinini koko kubera ko amateka arabigaragaza so nanone cyari igihe cyo kugira ngo wenda bahagarike cyangwa se amateka akomeze kuba mabi kurushaho koko wenda uvuze ku kijyanye no kuri uyu mukino ko hari abahuraga n'ikipe bahozemo ariko uyu mwaka watsinze ya AS Kigali utsinda Rayon Sport utsinze na APR umuntu yavuga ko ari Mashami n'abasore wenda bazi agaciro kuko imikino ikomeye cyangwa hari n'abakinnyi ubwabo wenda icyo babiyumvishamo ibyo binagufasha mu korohera gutegura imikino ikomeye ubundi imikino ikomeye umutoza wese iramworohera kuko abakinnyi baba bari motive buri wese aba ashaka kugaragara kuri match nini ngira ngo rero uzasanga kenshi match zitugura ari match ntoya kuko bisaba ko motive abakinnyi cyane bumvisha ibirenze ibyo ugomba kubumvisha ariko match nk'izi ngizi nini ngira ngo ubwabo ntabwo bisaba kubaha amabwiriza menshi buri wese aba yumva ko iyo match niyo agomba kugaragaraho kuko birumvikana marshe nziza zikinwa sitasiyo daboro merci iyo mwihariko ngo wayumvishe uwo munsi ya nyuma haracyabura igikombe cy'amahoro aricyo munavuga ko nicyo ugiye gushyiramo imbaraga ni mesaje yihutana ku bandi wambere na mbere ibyo warumbajije rero ko simba ifite igisubizo uko wabibonye cyangwa se uko benshi babibonye nanjye niko nabibonye abdi ntabwo twahuye ngo asobanurire kuko yumvira ngo ibyo yari yemeje igitego ibyakurikiyeho ngira ngo ntabwo ari we hari aho bya ni
byagenze gute muri make dusobanura nk'umuntu wari ukumva kuko na mbere y'uko yanga igitego wowe wabanje urahakana abasifuzi barimo bahungabiza umubiri wa cyane mu telefone abantu ndi uzahabwa abakirwana byose abayinsmen bavuga umusifuzi wa kane SHIRO no Ha ha ha!